Ndabashimira cyane kuko bambaye hafi. Ibi byose tubijyaho kubera bo n'ubuyobozi bwiza dufite mu gihugu cyacu. Amashyi kuri Rasta! Amashyi kuri Rasta! Hanyuma Irene, umuyobozi wacu Sharifabu ashyikiriza igihembo Rasta Star. Urumva umeze ute nk'umuntu wahawe igihembo gikomeye kandi? Biranshimishije cyane. Ubutumwa bwiza mfite bundimo, mbashije kubona uburyo mbugeza ku bantu, kandi nabo kuba banshyigikiye bakantora binyeretse yuko Wabitekerezaga ko watwara kino gihembo? Wabitekerezaga cyangwa se wabibashaga? Numvaga gusa mfite ibintu byiza, ubutumwa bwiza buzima, ariko nanatekerezaga yuko hari igihe hari abantu bakunda ibintu bidasobanutse, hari igihe igihembo batakira, ariko nabasanze bareba kure. Niyo mpamvu bahisemo ngo Rasta igihembo cyiwe agomba kukibona akagitahana. Okay, Rasta, komereza, komereza, pull up, pull up, pull up. Yes, I am. Bizagenda biza. Twishimiye kubana namwe kandi ndashimira abantu bateguye iki gitaramo cy'iwacu. Umuco w'iwacu ntugacike. Niyo mpamvu imbaraga z'igihugu ni twebwe urubyiruko, ni natwe tugomba kukijyana ahantu heza. Tuzakomeza kubana n'ubuyobozi bwacu. Agahinda kenshi kazubakira akangakeye. Hari imbaraga zijya zindi. Abapfumu n'aba nyamadini basangira inka, nanjye menyegeza inyicaniro kuko akotsi kaza itenika. Biranshimishije cyane, ubutumwa bwiza mfite. Imbaraga zijya. Aho kugeza indirimbo zanjye bazagenda bazisanga. Amashyi kuri Rasta! Amashyi kuri Rasta! Yamubonye. Abana b'Abanyarwanda dushaka gukora ngo twiteze n'imbere ahantu hose, mu ntara zose. Turashimira mwene imirongo myiza nk'iyi nyuma y'itatu nta twiti nziza nk'izi tukazikoreramo, dushaka gukora ngo twiteze n'imbere Afurika yacu. Dushaka gukora muri abasore ni beat nziza nk'izi yenda. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Yeah. Izaguma yunganire impano zacu zitera imbere. Wabwira iki aba bantu bagukurikiye ko watsindiye ibihembo? Ndabashimira cyane kuko bambaye hafi. Ibi byose tubijyaho kuberaho n'ubuyobozi bwiza dufite mu gihugu cyacu. Amashyi kuri Rasta! Amashyi kuri Rasta! Hanyuma Irene, umuyobozi wacu Sharifabu ashyikiriza igihembo Rasta Star Star Smartest Star of the Week. Museke we komeza sikafabu. Mwamashi Amashyi Rasta. menshi cyane. Ngize akantu mubaza Rasta. Urabona bagutoye nk'umuntu cyangwa se umuhanzi wambaye neza kurusha abandi, uri smartest kandi ukanaperforminga neza. Ese wowe nk'imyenda wambaye gutya uhagaze, uhereye ku mutwe kugeza ku birenge, uhagaze nk'agaciro k'amafaranga angahe? Amafaranga, imyenda si ihenze, ahubwo ubusobanuro bwayo nibwo buhenze, kubera ko ndi Umunyarwanda, niko gaciro kanjye. Yes, I. Ubusobanuro bwayo ni ubuhe? Ubusobanuro bwayo, kuba ndi umwirabura, ni iri bara ry'umukara. Iki cyatsi kibisi ni icyizere cy'ibimera Afurika itatse. Ndakeka muri iriya myenda kamera niyo yerekezeho, iri Afurika yacu iri kugenda igana heza. Twavuye mu bihe by'ubucakara bw'amaraso yamenekaga. Uriya mutuku nicyo usobanura, ari uyu nguyu. Umuhondo ni aya mahoro twifitiye, kuba twisha tukizana mu gihugu cyacu, garagiye impande n'impande mu ntara zose no mu turere. Ariyo mpamvu Nyaruguru nayo biri hano mu Ruramba, mu murenge wa Mata. Twibira hano mu Ruramba, mu murenge wa Mata, Kibeho, Rusenge, Nyaruguru yose iraza ikareba ibyiza biri iwacu. Urubyiruko rwiza ruri ku mashuri, niyo mpamvu izi mpano zageze ahagaragara. Ndabishimiye cyane. Amashyi cyane, amashyi menshi kuri Rasta. DJ, DJ, zamura kwa Kigendere, sinakwanga, kigendere, iyizirekeza mucyo w'imanzi, iyizirekeza. Ndi rutindukana murego, umusore w'igisage w'igiseke. Reka ngo ukundi nyamara icyanwa bamenyeho kiva kivitse cyangiye kigakendera. Biruti nyamukubitanya bute batinya kurutara mazi gushwarararara shwarararara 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 shwarararara. DJ, turacyakomeje. Kagera inyuma! Kagera inyuma! Okay, Ras, hamwe na gang yawe se, timu yawe muri kumwe, ibintu mubikora gute ko abantu babikunze cyane? Ibi bintu tubikora twabyitondeye cyane, ko twitoreza mu mizi y'ishyamba rya Giseke, aho imfura ziteranira, tukigisha abantu amahoro n'urukundo. Niyo mpamvu abantu babikunze cyane. Wagira icyo ubwira abakunzi bawe? Icyo nabwo abakunzi banjye ni ukuguma bakanshyigikira, bakamba hafi, bakareba ibihangano byanjye kuri Ras Giseke TV Show, aho nyuza indirimbo zanjye. Bazagenda bazisearchingaho, bazazibona, kandi ntibazibagirwe subscribe, comment na share. Murakoze cyane. Wabwira icyo abakunzi bawe, Ras? Murakoze cyane rwose kudusura. Rwose twari twarihebye, ariko ubwo mutangiye kuza dutangiye. Nuko ntawabuze ibyuma. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Izaguma yunganire impano zacu zitera imbere. Wabwira iki aba bantu bagukurikiye ko watsindiye ibihembo? Ndabashimira cyane kuko bambaye hafi. Ibi byose tubijyaho kuberaho n'ubuyobozi bwiza dufite mu gihugu cyacu. Amashyi kuri Rasta! Amashyi kuri Rasta! Hanyuma Irene, umuyobozi wacu Sharifabu ashyikiriza igihembo Rasta Star Star Smartest Star of the Week. Museke we komeza sikafabu. Mwamashi Amashyi Rasta. menshi cyane. Ngize akantu mubaza Rasta. Yes, I. Urabona bagutoye nk'umuntu cyangwa se umuhanzi wambaye neza kurusha abandi, uri smartest kandi ukanaperforminga neza. Ese wowe nk'imyenda wambaye gutya uhagaze, uhereye ku mutwe kugeza ku birenge, uhagaze nk'agaciro k'amafaranga angahe? Amafaranga, imyenda si ihenze, ahubwo ubusobanuro bwayo nibwo buhenze, kubera ko ndi Umunyarwanda, niko gaciro kanjye. Yes, I. Ubusobanuro bwayo ni ubuhe? Ubusobanuro bwayo, kuba ndi umwirabura, ni iri bara ry'umukara. Yego. Iki cyatsi kibisi ni icyizere cy'ibimera Afurika itatse. Ndakeka muri iriya myenda kamera niyerekezeho iri Afurika yacu iri kugenda igana heza. Twavuye mu bihe by'ubucakara bw'amaraso yamenekaga. Uriya mutuku nicyo usobanura, ari uyu nguyu. Umuhondo ni aya mahoro twifitiye, kuba twishatse twizana mu gihugu cyacu, ni uko dufite ubuyobozi bwiza n'abayobozi beza bamugaragiye impande n'impande, mu ntara zose no mu turere. Ariyo mpamvu Nyaruguru nayo biri hano mu Ruramba, mu murenge wa Mata. Twibere hano mu Ruramba, mu murenge wa Mata, Kibeho, Rusenge, Nyaruguru yose iraza ikareba ibyiza biri iwacu. Urubyiruko rwiza ruri ku mashuri, niyo mpamvu izi mpano zageze ahagaragara. Ndabishimiye cyane. Amashyi cyane, amashyi menshi muri Rasta. DJ, zamura DJ, turacyakomeje. Begera inyuma, begera inyuma. Amashyi kuri Rasta. Hanyuma. Rasta mwamwumvise. Mwamubonye. Abana b'Abanyarwanda dushaka gukora ngo twiteze imbere ahantu hose, mu ntara zose. Turashimira mwene imirongo myiza nk'iyi nyuma y'ipapuro twita nziza nk'izi tukazikoreramo, dushaka kugira ngo twiteze n'imbere Afurika yacu, tuziteze n'imbere. Yes, dushaka gukora muri abasore inshuti nziza nk'izi yenda. Turumva umeze ute nk'umuhanzi watsindiye igihembo? Nezerewe mu murenge wa Mata. Amata ko kazahora atemba mu gihugu cyacu. Urumva umeze ute nk'umuntu wahawe igihembo gikomeye kandi? Biranshimishije cyane. Ubutumwa bwiza mfite bundimo, mbashije kubona uburyo mbugeza ku bantu, kandi nabo kuba banshyigikiye bakantora binyeretse yuko Wabitekerezaga ko watwara kino gihembo? Wabitekerezaga cyangwa se wabibashaga? Numvaga gusa mfite ibintu byiza, ubutumwa bwiza buzima, ariko nanatekerezaga yuko hari igihe hari abantu bakunda ibintu bidasobanutse, hari igihe igihembo batakira, ariko nabasanze bareba kure. Niyo mpamvu bahisemo ngo Rasta igihembo cyiwe agomba kukibona akagitahana. Okay, Rasta, komereza, pula. Yes, I am. Uyu turi kumwe akaba ari Rasta. Rasta, umeze ute? Umeze neza? Nta kibazo. Uri muri bamwe bitabiriye ano marushanwa, wanaperforminze neza, abantu bakwishimiye. Ibi bintu urabona urabikomeza cyangwa urahagarika? Ibi bintu ndabikomeza kuko bifite gahunda, kandi turashima na leta y'ubumwe iba yabizanye ngo tubikurikize. Yego. Uyu muziki wawe se urabona arimo bigenda neza cyangwa harimo imbogamizi ugenda uhura nazo? Byagendaga, ariko nta n'ikibazo. Ikibazo dufite, urabona abana ntibakore cyane namwe nk'utwo twakoze, mutuvugire rwose, usubize n'abantu bose babigizemo uruhare, byarakoze cyane. Niba twibuka neza, mu mwaka wa 2012 uri muri bamwe bagize kujya kuri stage hamwe na Butera Knowless. Urabivugaho iki biriya bintu ko bidasanzwe? Biriya bintu kabisa narishimye cyane, n'ubu akaba aribyo bingejeje aha ngaha nk'abandi. Yeah. Amashyi. Rasta mwabumvise. Mwamubonye. Abana b'Abanyarwanda dushaka gukora ngo twiteze imbere ahantu hose mu ntara zose. Turashimira mwene imirongo myiza nk'iyi nyuma y'ipapuro twite nziza nk'izi tukazikoreramo, dushaka kugira ngo twiteze imbere Afurika yacu, tuziteze imbere. Yes, dushaka gukora muri abasore inshuti nziza nk'izi yenda. Rasta mwamubonye. Amaseko. Rasta mwabumvise. Mwamubonye. Okay, Rasta, komereza, komereza, kula, kula, kula. Sinakwanga kigendere, iyizirekeza mucyo w'imanzi. Ndi rutindukana murego, umusore w'igisake w'igiseke, reka ngukunde nyamarayika, cyangwa bamenyeho kiva kivitsi cyanjye kigakendera biruti nyamakubitanya bute batinya kurutara mazi kushkorororora shkolalala shkolalala. Irwogere. Wabitekerezaga ko watwara kino gihembo? Wabitekerezaga cyangwa se wabibashaga? Numvaga gusa mfite ibintu byiza, ubutumwa bwiza buzima, ariko nanatekerezaga yuko hari igihe hari abantu bakunda ibintu bidasobanutse, hari igihe igihembo batakira, ariko nabasanze bareba kure, niyo mpamvu bahisemo ngo Rasta igihembo cyiwe agomba kukibona akagitahana. Okay, Rasta, komereza, komereza, pula, pula, pula.